Alright, ndagusuhuje wowe wabashije kwiga kugeza kuva kuri video ya mbere kugeza ku ya 11, ndumva ariyo nasorejeho. Isomo rya 11 ndi kubabwira kuri intervalle yitwa octave. Ndakwibutsa gukora subscribe wowe utari wayikora kugira ngo tubane umunsi ku munsi. Inshuti yanjye, kora subscribe. Mbibutsa ko njya bashyiraho n'utuzaburi kuri iyi channel, zaburi za buri cyumweru nkunda kuza uploadingaho, akenshi zijyaho ku wa kane iyo hatabonetsemo izindi mbogamizi mu masaha y'umugoroba. Ubwo rero iyi ni channel y'ingirakamaro mukwiriye gukunda. Hanyuma niba uri kureba iyi video utari wareba izabanje zose ngo unakore imyitozo yose yagiye iziherekeza, uba uretse kureba iyi ngiyi ntabwo ari iyawe. Iyi ni iy'abantu b'intwari barebye video zose zabanje, bagakora imyitozo iziherekeza ku buryo bageze ku mutwe wa kane witwa urufunguzo rwa fa. Ndashimira abansanze inbox bakambwira bati: "Oreste, dusobanurire ibi n'ibi n'ibi n'ibi," nkabasobanurira. So buri wese namuzamuye ku kigero cye kandi nkeka ko buri wese yanyuzwe. Reka rero nire kubatindira. Urufunguzo rwa fa nta yindi, nta yandi mananiza arimo. Niwitegereza neza urabibona hano ku mwitozo w'133 babisobanuye. Ukimara kubona nyine kano kantu kameze nka question mark, kameze nk'akabazo, uzajya uhita umenya gafite n'utuntu tubiri hano, uri kutubona ko nako turiho utudomo tubiri, uzahita umenya ko ari urufunguzo rwa fa. Birumvikana. So rutandukanye n'uru nguru tumaze iminsi rwitwa urufunguzo rwa sol, ntaho bihuriye, kubera ko uru rwa sol nababwiye ko tugitangira rukoreshwa mu manota ya soprano na alto akenshi. Hanyuma hano akenshi uru nguru rwa fa rugakoreshwa ku manota ya basse n'aya ténor. Nidukora n'imyitozo murajya kujya kumva, murajya mwumva itandukaniro ririmo nyine, murajya mubyumva nyine yuko harimo nk'utuntu nyine twa basse tu, urajya ukora umwitozo wumva uri gukora basse. So ntabwo rero dutinda, twe tuhita twigira mu myitozo nyine twanzike, hanyuma mpite nanjye ngira iyo mbasigira. Uzagira umunanira azansanga inbox kuri WhatsApp yanjye, ndabashyira muri description. Ubundi nababwira iki? Aha twagiye. Ubwo hano ubusanzwe muri clé de sol, do yabaga mu by'umu ngumu iciyemo akarongo, murayibuka, niho yabaga. Hano neza hari mouse yanjye, niho habaga do iciyemo akarongo. Muri clé de fa rero ntabwo ariko bimeze. Urufunguzo rwa sol, do yabaga hano, sibyo? None hano ho do iba hano hahoze ra. Tubyumvikaneho neza. Mu rufunguzo rwa sol ubusanzwe do yabaga hano, do yabaga hano. None mu rwa fa do igiye kujya iba hano rero hahoze ra. Ibyo birumvikana. So nta yandi macenga yandi arimo, icenga ni iryo ngiryo ryonyine ugiye guhita ushyira mu mutwe, ukabifata nk'itegeko ko do yo muri clé de fa izajya ihera hehe? Hano hahoze ra. Hanyuma duhite dutangira imyitozo rero, nta nubwo mbatindira. Ubu twagiye. Ubu iyi ni do, iyi ni ré, iyi ni mi nk'uko babigaragaje, iyi ni fa, iyi ni sol, iyi ni la, iyi ni si, iyi ni do hejuru. Twagiye: do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Dukomeza: do, la, do, sol, mi, sol, fa, mi, ré, mi, sol, do. Dukomeza: do, ré, mi, fa, sol, la, sol, do, mi, do, sol, mi, sol, do. Birumvikana. Urumva ko tugeze hano tugahita tumanuka hasi tukavuga ngo mi, sol, do. Urumva twageze ku mabaze, sibyo? Ibyo nababwiraga rero ntabwo nababeshyaga. Dore n'uyu nguyu ukurikiyeho: do, mi, sol, sol, do, mi, sol, la, la, ré, ré, sol, sol, do. Ndakeka byumvikana. Kambongeze uyu nguyu. Ok, reka nawe bakorera. Uyu ubona nuhereye kuri sol, sibyo? So, do, so, do, mi, fa, so, do, do, mi, do, so, mi, do, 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 mi, do, so, ra, so, do, mi, fa, ra, so, so, do. Birumvikana. Ngiye kuwongeza uyu wa 38, bongeza n'39 isigaye ndiba mu myitozo. 38, twagiye: do, so, do, do, so, fa, mi, so, do, mi, so, do. Uwo mbakorera wa nyuma, ariko ntabwo mba nkuwakoreye ngo mutawusubiramo, nshuti zanjye, oya, ni ukubareka, ni ukuvuga ni ukuyikora, namara kuyikora ubundi nkigendera, namwe mukongera mukayisubiramo, mukamumva ko ari byo, isigaye mukayikoramo imyitozo. Niyo mpamvu uyu nguyu 39 nta nubwo ndawubakorera, ngiye kubihorera, muzawuheraho. Gusa icyo nasiga mbabwiye hano, muzakora iyi myitozo yose muyirangize mwibuka ko do iba hahoze ra, ahahoze ra niho haba do, sibyo? Muri clé de fa niko bigenda. Hanyuma murabona nk'iyi muhundwanota kuri uyu mwitozo w'142, iyi muhundwanota cyangwa se porte, murabona ko irimo ebyiri, sibyo? Irimo porte imwe ya clé de sol, ikabamo na porte imwe ya clé de fa. Murabibona, iyi ni clé de sol, iyi ni clé de fa. Kwa gute kwiga clé de fa, niba murimo gukora iyi myitozo, iyi muzajya muyisimbuka, clé de sol, kuko ntabwo ariyo turiho, iyi twarayirenze, si byo se? Urumva turimo gukora tukagera ku iyi ngiyi, ntabwo hano ubwo iyi ntabwo yaba ari sol, ubwo yaba ari si, ariko kuko nyine turi kuri clé de fa, ubwo uramutse usomye nk'aha ngaha ugakora clé de fa ukagera aha ngaha ntukahasoma, waba ubyishe. Ubwo uzava hano uhita ukomeza ku iyi muhundwanota yo hepfo, iyo hejuru uzagira gute? Uzayirengagiza. Ubwo abazakora iyi myitozo, aka kantu muzakiteho. N'aha ngaha murabona ko ari porte ebyiri, iyi ntabwo muzayikonsidara, ntabwo muzayitaho, kereka uzabona bimufasha agasoma akayisoma muri clé de sol, ariko ntabwo mbibwifurije. Mwebwe muzakore clé de fa gusa. Wenda muzagaruka kubihuza nyuma, ariko mwebwe muzirebere clé de fa yonyine. Ubwo bambazaga ngo ténor bahe, ngo basse bahehe, nabyo murabyumva. Akandi kantu nshaka gucaho akarongo aha, ok, voilà. Urabona nk'uyu 144, murabonamo amanota acuramye, n'aha ngaha ndi kuyabonamo, yego. Aha aya ngaya acuramye rero nta kintu bihindura, ndumva narabivuzeho tugitangira, reka nongere mbivuge. Uzajya usanga kuri muhundwa nota, voilà, nari ndi kwereka ibyo kuri clé de sol, it's okay, reka mbereke ibyo kuri clé de fa. Uzajya usanga kuri muhundwa nota harimo amanota acuramye n'acurukuye, sibyo? Acuramye aba ari aya basse, acurukuye ari aya ténor, akenshi niko bikunda kuba kenshi. So icyo ukora, kuba ricuramye ntabwo bivuga yuko atari rya rindi. Baricuritse ariko riracyari rya rindi. Nawe ubwo nihagira ugasoma, uzajya usoma kwa kundi n'ubundi wabyize, ukomeze usome bisanzwe, n'ubundi ni kwa kundi. Nk'ubwo ahangaha hahita haba ngo ra, so, fa, mi, fa, re, so, so, do, bisanzwe nyine tu. So namwe rero niko muzabigenza, nta kiba cyahindutsemo. Ubwo ngubwo ntimugire ngo sinabigishije, kandi imyitozo nayibahaye, mugende muyikore. Uwo binaniranye nsange mu gikari ambwira ati: "Oreste Pianiste, ndagushaka, mbwira uyu mwitozo wa mbere ingorabahizi." Nimbona byananiranye cyane, umwitozo uzananirana cyane, ndi kubonamo hano imiremire myinshi, nzabategura nk'akavideo kayivuga, ariko nyine ku busabe bwanyu. So umuntu nyine ubikenera, umuntu nyine, yes, mwandike muri comment iri ku bundi mumbwire, Ni iki kijya mbere ubundi? Mwandikemo mumbwire rwose, murabyemerewe. Ubwo ubutaha nzamenye ngo ndagaruka mbabwira clé, mbabwira croche, cyangwa nzagaruke mbakora imyitozo yabananiye. Ubwo muraza kumbwira nyine muri comment. kugira ngo tugendane. So, mwakoze cyane rero kunkurikira. Mbifuriza amahoro n'imigisha mwebwe muri mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo. Mwese mumenye ko mbakunda kandi mwe gucika intege. Dore mwakandagiye, namwe mugiye kuba musiciens mu kanya ko guhumbya. Bye bye rero, ndabakunda. Ciao ciao.